Noneho nzanye agafilime keza k'ubwenge karimo inyigisho. Dutangiranye n'umukobwa uza yirukanka asanga undi wari upfunduye igikapu agiye gushyiramo imyenda, ahita aza yishyiramo, ari nako n'abandi nabo baza bamuhiga. Abari kumuhiga, uyu mukobwa bari kumuhiga. Ese ni ukubera iki bari kumuhiga? Uraza gusobanukirwa. Abasore ubwo bahageraga baramubwiye ati: "Turashaka umukobwa, tubwire umukobwa unyuze ahangaha yirukanka, niwe dushaka byihutirwa." Ati: "Hoya," ati: "Njyewe ntawe nabonye," ati: "Njyewe ndi kwicururiza, ndi umusherisheri, ncuruza imyenda, ahubwo muze mbagurisha imyenda." Uyu nawe ku cyombo aravugana, abwira boss ati: "Boss, turacyari kumuhiga," ati: "Ibintu biraza kumera neza, tugiye kumubona." Umukobwa ubwoba buramwica cyane, ari nako aba basore nabo bamubwira ati: "Turavuze ngo tubwire byanga bikunda, niba utamuhishe anyuze ahangaha." Ati: "No," ati: "Njyewe," ati: "Hoya rwose, ntawe nabonye, njyewe nibera ahangaha, ndi umukene, nicuruza imyenda, nta kindi kintu nkora, uwo muntu ntawe nabonye." Abasore bakamubwira ati: "Tubwire mukobwa mwiza, wigira ubwoba, aha mu gikapu cyawe harimo iki? Tubwire, niba wanamuhishe turaza kuguha amafaranga umuduhe." Ati: "Hoya," ati: "Nta kibazo, titubwire, turabona ufite n'imyenda myiza," ati: "Twakugurira ibintu bikagenda neza, ubundi nawe ukaba wamutubwira." Ati: "Hano mfite imyenda myiza," ati: "Nabaha rwose niba ariyo mushaka." Aho umuntu we nawe rwose umukobwa arabahakanira. Abasore nabo rwose ntabwo bari kubyumva neza, bari kumubwira bati: "Turakwinginze, natwe dukorere deal, kandi uri umukobwa mwiza kandi wabikiriramo." Umukobwa ariyumvira, gusa afite ubwoba. Bagiye kureba mu gikapu ikintu kirimo, ababwira ati: "Harimo imyenda, harimo imyenda niyirimo," ati: "Narindi gucandika rwose, ngenda nshyiramo manika n'indi," ati: "Mwigira ikibazo rwose," ati: "Reka nkoremo mbereke." Arangije akuramo umwenda, ahita awumuhereza rwose, arababwira ati: "Do," ati: "Ni imyenda niba ariyo mushaka," ati: "Igikapu cyanjye niyo rwose kiracyarimo imyenda," ati: "Uyu nguyu nawubagurisha nta kibazo, wibuke neza." Uriya mukobwa arabyumvishe, ahita akuramo umwenda, ahita awumuhereza kugira ngo bagire ngo arimo harimo imyenda, nta muntu urimo. Aba nabo aramubwira ati: "Urabona ko nta kintu kirimo rwose, harimo imyenda," atari ku mwenda twanawugura kuko ni mwiza. Umusore arawitegereza, ati: "Nimuwugure rwose nta kibazo," ati: "Kandi ndabahera kuri make." Ati: "Nangahe se mukobwa mwiza?" Ati: "Rwose ni amafaranga make cyane, twaza kubirebaho noneho ibintu bikagenda neza nkabaha imyenda." Ati: "Nanabagabanyiriza, rega muri n'abasore beza, mukajya mumbera abakiriya mukazana n'abandi, hari icyo bitwaye?" Umukobwa araseka cyane, gusa hari icyo ahishe rwose. Ukurikira intambwe ku yindi, uraza kuba wasobanukirwa. Umusore aramubwira ati: "Noneho reka tuze gatoya, reka mvugane na mugenzi wanjye, ibintu bibashe kuba byagenda neza." Tuza kuri uru ruhande, uyu musore aramubwira ati: "Njyewe hari ikintu ari kubona neza," ati: "Uyu mukobwa ntabwo yaba aciye aha." Tugaruka hano, ari nako amubwira ati: "Ndakwinginze mpisha," ati: "Ndaza kuguha buri kimwe cyose." Aba nabo ubwo baganiraga, amubwira ati: "Uyu mukobwa byanga bikunda hari ikintu aduhishe," ati: "Reka turebe icyo dukora tuva aha ngaha tumubonye." Ati: "Mukobwa mwiza," ati: "Uyu mwenda wawe nangahe tukwishyure?" Ati: "Biragaragara ko nta muntu uhari," ati: "Ariko twanakwishyura ntacyo bitwaye rwose." Bagiye kunama ngo barebe mu gikapu rwose, umukobwa arababwira ati: "No, no, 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 igikapu nta kintu kirimo, harimo imyenda." Ati: "Sinababwiye ariko," ati: "Nabasobanuriye," ati: "Ba boss banjye," ati: "Nta muntu nahishe ni ukuri, kandi uwo muntu muvuga, iki gikapu rwose ni gitoya, nta muntu wajyamo." Ati: "Nawe nabonye, ngewe nkorera ahangaha," ati: "Ahubwo aje nababwira rwose, nkabasobanurira, nkababwira buri kimwe rwose, mumbabarire kandi mubyumve neza." Abasore rwose bahita bishyura neza umupira rwose, ishati barayishyura neza. Aranababwira ati: "Rwose murakoze cyane, Imana ibafashe." Ari nako rwose akomeza kubereka indi myenda, ati: "Ba boss," ati: "Mfite n'indi hano," ati: "Nayo mwayigura nta kibazo." Uyu musore ahita amubwira ati: "Twigendere, tugende hariya dukomeze duhigahige, uyu nguyu rwose atubereye inyatsi." Umukobwa rwose arabitegereza neza cyane n'umutima mwiza, ahita atangira kumanura imyenda, ari nako yurira rwose ayimanura. Ese agiye gukora iki? Yose arayimanura, ayimazeyo. Umukobwa rwose atangira kuyipakira. Ese biraza kurangira bite? Biraherera hehe? Babaye bakimara kugenda rwose, ahita avuga uti: "Ibi ngibi nabyo, reka nigendere." Bageze ahangaha aramuhagarika rwose, batangira guhengereza. Bahindukiye babona umukobwa yatangiye gupakira. Aramubwira ati: "Ariko uno mukobwa nakomeje kubikubwira rwose, harimo ikintu kirimo." Kuko impamvu, reba ko tuvuyeyo akahita amanura imyenda, akahita ayipakira, akahita agenda, bivuze ngo rwose hari ikintu azi neza. Reka dusubireyo tubashe kuba twareba. Baraje rwose basanga arimo arapakira, arimo aragenda rwose. Aramubaza ati: "Mugarutse guhaha indi myenda se?" Bakiriya nta kibazo. Ati: "Ngerega n'amasaha yari yagiye, amasaha y'abakiriya yarenze." Ati: "Niyo mpamvu rero mise nigendera." Uyu aramubwira ati: "No," ati, "tubaye tukigenda none nawe uhise ugenda kubera iki se? Dusobanurire." Umukobwa agira ubwoba rwose, ati: "Watubwira impamvu tubaye tukigenda ukahita uhanura imyenda yawe ukagenda?" Ati: "Ba boss," ati, "amasaha y'abakiriya yarangiye." Ati: "Niriwe ahangaha nategereje abakiriya." Ati: "Rero ubwo nari mbonye ndarira mumaze kugura akenda kamwe, nagombaga guhita ngenda nta kibazo, nkajya guhahira umwana ibyo ateka. Ubwo rero rwose munyumve kandi mugende." Ati: "Ahubwo ndabinginze mumfashe munteruze iki gikapu kiraremereye." Cya gikapu kirimo rwose wa muntu. Mana nyagasani, ese biraza kurangira bite? Baragiteruye ngo bamukorere agende kuko abasabye serivisi rwose. Baraterura, ati: "Muterure nta kibazo." Ati: "Harimo imyenda myinshi." Baraterura rwose n'imbaraga nyinshi rwose, ubona ko bibagoye. Wibuke neza harimo umuntu, ariko bo ntabyo bazi. Umukobwa rwose ni intwari ikomeye. Ibaze kugera kuri uru rwego rwo guhisha mugenzi wawe rwose, ukamuhisha utamuzi, utazi ngo ninde. Umukobwa afata imyenda aragenda. Kumbe rwose umukobwa yari afite agashenete cyangwa se akaringa, ariko nabyita sinzi uko mubyita. Arangije agata aho ngaho kuko yari aryamyeho. Umusore aramubwira ati: "No," ati, "urabona ko rwose kino gikapu gishobora kuba kirimo umuntu. Aka karinga cyangwa se uyu mudari ni uyu mukobwa rwose turi guhiga, niwe wari ugafite kuva na kare." Ati: "Ntubyibuka neza?" Ati: "Tumurye runono." Ati: "Ba witonze, dushyiremo ubwenge tubashe kuba twamufata neza." Ati: "Ntabwo ari bumurengane hano kuko araremeye." Ati: "Kino gikapu," ati, "nabikubwiye." Ati: "Kandi tugiye kuba twagera ku ntego twifuza, duce ahangaha tugende, turaza kumufata twitonze aho arahingukira." Reka turebe ese biragenda bite. Abasore, tugaruke kuri uru ruhande, yananiwe rwose, ntabwo yakirengana umutaru rwose. Arangije aca bugufi atereka hasi. Ese biraza kugenda bite? Mana nyagasani, ufashe uyu mukobwa rwose, Diana, umufashe abashe kuba yakiza uno mukobwa. Ese biraza kugenda bite? Nkubwira ngo niba ugeze ahangaha utarakora subscribe, rwose waba waracikanwe, kuko filime nziza nk'izi ngizi nta handi wazisanga. Ageze ahananiwe amushyira hasi, arangije rwose aramubwira: "Turakoze cyane, Imana iguhe umugisha." Rwose Diana aramubaza atari kumbwira: "Barakuziza iki? Kubera iki bari kuguhiga?" Ati: "Banza unsobanurire, umbwire impamvu kugira ngo mbashe kubimenya." Umukobwa nibwo yatangiye kumubwira ibyamubayeho byose nuko byagenze. Aba nabo b'abasore rwose barimo baganira, ati: "Bro," ati, "noneho amafaranga tugiye kuyarya neza." Ati: "Tugiye kumugurisha rwose ibintu bigende neza." Ati: "Amafaranga ni menshi kandi twakemura ibibazo byinshi, kandi akazi kacu tugakora neza, boss niyo mpamvu azajya atwongeza amafaranga menshi rwose umunsi ku munsi." Uyu arabumva, arabitegereza. Ese biraza kurangira bite? Warimo arabarira inkuru ibyamubayeho rwose, umukobwa nawe arabyumva yuko yashimuswe. Bikanguye rwose, ahita abacika arirukanka. Ni inkuru arimo abwira rwose Diana, uwo wamuhishe rwose, arimo amusobanurira. Ati: "No," ati, "bari bagushimuse se?" Ati: "Ngewe rwose," ati, "ndagiye ngiye kureba chéri wanjye ngo tubashe kuba twaganira, aho nari ngiye kumusura, abarara nabo bahita banshimuta, barantwara banjyana ahandi. Ubwo rero rwose barashaka kungirira nabi, komeza umpishe, ibintu biraza kuba byakugendekera neza." Diana nawe rwose abyumvishe agahinda karamwica, arambwira ati: "Niba ari uko bimeze rwose, bari bagushimuse, reka nkufashe ibintu bigende neza rwose." Abantu bagira umutima nk'uyu nguyu wa Diana rwose, Imana ijye ibaha umugisha, kandi rwose ibintu mukora rwose bijye bigenda neza, Imana ijye ibongerera imigisha mu mirimo yanyu. Ubugira neza rwose nk'ubu ngubu bwa Diana, abantu rwose mujye mukomeza mu bukore. Umukobwa rwose akomeza kugenda amucikana ku bitugu rwose. Aba nabo niko babyitegereza rwose, bamurebera mu gikapu rwose, batangira kumwibonera rwose ko ibyo bakekaga ari byo, uyu mukobwa Diana yari yamuhishe rwose. Ari nako rwose amubwira ati: "Noneho gahunda ubu ngubu tugiye kuyirangiza neza, ntabwo aducika." Diana akomeza gufosinga rwose yirukanka, ari nako yirukanka rwose yasohoye ijosi mu ntuza mu gikapu, amubwira ati: "Hagarara aho ngaho." Ati: "Mumbabarire rwose." Mwa bagabo mwe, ati buri kimwe cyose, ati nta nubwo mubona ko nubatse koko rwose. Abereka impeta rwose ko yambaye impeta. Aba nawe Diana akomeza kumucikisha, agenda amukurura, arushaho kumurwanaho, ariko abasore bafite imbaraga bahageze, ari nako bamubwira ati: "Hagarara aho ngaho." Ati: "Twari tubizi neza kuri kutubeshya, niyo mpamvu tutigeze tujya kure." Ati: "Mukuremo." Ati: "Kandi uhituza rwose." Abasore rwose bamubwira ati: "Wowe uri uwacu." Ati: "Yacu twamaze kuyabarira." Ati: "Niyo mpamvu rero utagomba rwose kudusuzugura." Ati: "Ndabinginze mwa bagabo mwe, mundeke ngende." Ati: "Mfite abana." Ati: "Ziba aho ngaho wakinuwe, ntukarate abana impyisi zihuma." Ati: "Urabona twebwe hari impuhwe tugufitiye." Ati: "Urakeka ko boss rwose atatumerera nabi?" Kumbe polisi nayo yari ihageze rwose, bamubwira ati: "Buri kimwe cyose ndakizi." Ati: "Bamamagaye." Kumbe uko rwose Diana nawe yamukizaga arimo arwana n'ubuzima byamunaniye, yabashije kuba yahamagara polisi. Ese uraza gusobanukirwa ese byagenze bite? Diana yarakaye rwose, arimo arira ati: "Mana nyagasani, wamfashije nkatabara uno muntu koko? Ese nkawe koko Mana, kuki utagira impuhwe koko?" Ati: "Ndakwinginze mfasha ndebe basi ubutabazi, ndebe ko hari uwadufasha." Kumbe Diana ubwo ari kurira rwose, yaririye mugenzi we ari kumutabara kugira ngo batabasha kuba bamufata, byamurenze. Hari uwaciyeho ku ruhande. Ninde? Ni muntu ki? Nuko ari kutubarira uko byagenze. Diana aramuhamagara, amubwira ati: "Ndakwinginze mfasha untize amayinite, nta telefone mfite, ndashaka gutabara ubuzima bw'umuntu, hari umuntu ufite ikibazo ahangaha." Umusore rwose aramwemerera neza, akuramo telefone arayimuhereza. Reka turebe uko byagenze. Umusore aramubwira ati: "Humura." Ati: "Nta kibazo, akira, ahamagara, amayinite ariho, buri kimwe cyose ugikore neza kandi nta kibazo rwose." Umusore, umukobwa nawe ahita avamo rwose. Arangije bahamagara polisi, ari niko rwose bari kutubarira inkuru ukuntu byagenze n'ukuntu polisi yahamagaye. Aba nabo ubwoba burabica cyane, batangira gusaba imbabazi, ati: "Tubabarire." Uyakuramo icyombo agiye guhamagara boss, polisi yita ikimwaka, avuga ati: "Zana ahangaha mwanjijima, mwanzererezi mwe, mwebwe mushimuta abantu, akazi kanyu ni ugushimuta abantu." Ati: "Buri kimwe cyose muhagarara aho ngaho." Polisi birukankaho rwose kugira ngo babashe kuba batarwa muri yombi. Aba nabo barishima, ambwira ati: "Diana," ati, "urakoze cyane, Imana iguhe umugisha kuntabara." Ati: "Ubuzima bwanjye bwari buri mu kaga." Ati: "Imana iguhe umugisha." Ati: "Umwami ukorera rwose azaguhembe." Ati: "Kandi imigisha myinshi kuri wowe mu bikorwa byawe." Ati: "Imana igomba no kuguhindurira akazi rwose, ukaba umusherisheri, ukajya mu kandi kazi rwose, ukaba umushoramari." Ati: "Ngwino ku ruhande nkwereke." Diana aramusunika rwose, aragenda akora rwose mu ntuza mu gakapu, amuhereza amafaranga, aramubwira ati: "No," ati, "nagufashaga sister." Ati: "Nagufashaga." Aramubwira ati: "No." Ati: "Ubu bintu byose ukoze bikwiye amashimwe." Diana ati: "No, aya mafaranga ni ayanjye." Ati: "Ntabwo byumvikana." Ati: "Umpaye amafaranga menshi." Ati: "Oya, ntabwo ari menshi ugereranyije n'ibikorwa ukoze. Ukoze igikorwa cy'ubutwari, buri umwe wese yagushimira uko yifite." Ati: "Rwose kandi n'ibirenze ibi nzabikora kubwo untabaye." Ati: "Kandi Imana rwose iguhe umugisha, umutima nk'uwo nguwo ujye uzawuhorane, abantu nkamwe ni mwebwe isi ikeneye." Diana amubwira ati: "No." Ati: "Rwose," ati, "humura, wivuga amagambo menshi, ubugira neza turabusanganywe." Ati: "No." Ati: "Abantu barahindutse, ntabwo turi buri wese wakora ibintu nk'ibyo ukoze." Ati: "Niyo mpamvu rero ukwiye rwose ibyiza, ukwiye ijuru rwose." Umukobwa arishimye cyane rwose, aranezerewe. Diana nawe abonye amafaranga atajyaga akorera menshi cyane, anishimye cyane rwose, mubwira ngo rwose nawe niba ugira umutima mwiza, Imana izagufasha igikongerera. Diana atabaye umuntu atarazi, babwira ngo ni nuko kagenze.